kukugira ko hari icyo naguhamana biragoye kuko nzi ko ari wowe ufite byose kukugira nabwo ko ntacyo naguha nabyo biragoye kandi ari wowe nkesha byose wowe mana nshumuraho buri gihe ukambabarira wowe wicecekera kandi uzi umuntu w'imbere ni wowe nshuti itagitatira igihango n'iy'abandi bose bandeka wowe nzi ko nkunda reka nkore muri iki giseke wampaye gutura ituro iziri imbereka Imitego yari myinshi ye baba we urusaku rwasumaga nk'imvura umva amajwi y'abavuga nabi n'abavuma nkibaza nese ngire ne nkore ikimbaze nde nasaga nugoswe n'amazi magari yasumaga cyane akabuzuje nsanga kugera aho ndi natumye akagezi gato gatemba n'ubwuzu amakanyoni kaguruka mu kirere naratakambaga ni wenda byazaturisha ayo masi magari wowe wavuze rimwe gusa maze arakumvira agabanya umuvumba maze arakumvira kuko na wavuma w'imana itavumye Achieve.